Ni today 250 nanone mumaze kugenda mubimenyera nyine ko tugenda tubatembereza hirya no hino. Uyu munsi turi mu mujyi wa Kigali hano hafi kabisa hafi y'Inyamirambo. Inyubako muri kubona inyuma yanjye mumaze iminsi muyibona, mumaze iminsi muyinyuraho, ariko benshi bibaza ubundi hari ahantu bimeze bite iriya nyubako kirimo kubakwa ni yande izakoreramo iki. Uyu munsi rero twatembereye turavuga ati reka tuze tuhagere tubamara amatsiko kuko n'ubundi twarabyemeje gutembera tukabagezaho ibintu mutari muzi nyine tukabereka ibikorwa bigiye bitandukanye mutari muzi cyangwa mwanyuragaho ariko ntimumenye wagwan bimeze biti. Meze fresh nitwa Iva Eltier Wilson ari kuri kamera. Ubu ngubu aha duhagaze deja duhagaze muri UR. Duhagaze muri UR. Inkuru rero nkuzaniye cyangwa impamvu twasuye hano hantu ni ukugira ngo tukumenyeshe ko Kaminuza y'u Rwanda yamaze kwimuka. Kaminuza y'u Rwanda yamaze kwimuka, niyo mpamvu ubu ngubu duhagaze muri UR. Ubu aha hantu turi ni kuri headquarter ya Kaminuza y'u Rwanda. Nimba uzi ko uri umunyeshuri wa UR cyangwa warahize cyangwa wifuza no kuhiga, umenye ko ibintu byose ni ahangaha bigiye kujya bibera. Aha ariko ntago ari amaklasi, aha ni headquarter. Iyo bavuze headquarter ubwo bavuze ibiro by'umuyobozi mukuru wa kaminuza, umuyobozi wungirije n'abandi bantu nyine bagiye bari mu buyobozi bwa Kaminuza nkuru y'u Rwanda. Ubu ni ukuvuga ngo mwari mumenyereye ko headquarter ya Kaminuza y'u Rwanda yabaga igikondo muri SFB, ariko ubu byamaze guhinduka rwose. Inkuru yabaye impamo, Kaminuza y'u Rwanda headquarter yimukiye hano muri iyi nyubako muri kubona inyuma yanjye. Niyo mpamvu rero tugiye kuhatembera tubereke ubwiza bwaho uko hameze. Ni inyubako nziza kabisa, imeze neza, yujuje ibisabwa byose. Ngira ngo muri kubona ko na parikingi n'amajarde n'iki barimo kugenda babitunganya babinoza neza cyane, ariko hameze neza, harasa neza mu by'ukuri, ibintu ni fresh cyane. Ubu ngubu gahunda zose abanyeshuri ba Kaminuza y'u Rwanda bajyaga gufatira cyangwa serivisi zose bajyaga gusabira muri SFB kuri headquarter, ubu zamaze kwimuka, zimukiye hano muri iyi nyubako iri Kankigali. Inyubako iherereye hano Kankigali neza ni mu gipangu cya Kankigali. Abantu bataha Inyamirambo baciye muri izi nce zo kuri Serena ho barabizi, basanzwe bahabona, ariko wenda hari igihe wahacaga ukabona bari kubaka utazi ngo bimeze bite. Niyo mpamvu rero uyu munsi twavuze tuti reka tuhabatembereze, kubera ko gutembera cyangwa kubatembereza n'ubundi ni uburyo bwiza bwo kugira ngo mugende mumenya amakuru agiye atandukanye y'ibibera hirya no hino muri uru Rwanda rwacu. So niyo mpamvu rero uyu munsi twavuze tuti reka tuhatembere. Ntago byadukundiye ko tubonana n'umuntu ushinzwe communication muri UR kugira ngo agenda dusobanurira akantu kamwe ku kandi kubera urabizi baba bafite inshingano nyinshi, baba bafite akazi kenshi, ariko nahuguka turabibemereye ko tuzagaruka tukaganira nawe akabasobanurira birambuye birushije ku byo turaba tumaze kubabwira kuri uyu munsi. So ngira ngo rero ntujye kure, ni today 250. Ntabwo ari inyubako gusa yatangiye gukorerwamo. Inyubako yatangiye gukorerwamo ni uvuga ngo ubuyobozi bwose bwa Kaminuza nkuru y'u Rwanda buri kubarizwa muri iyi nyubako uri kubona hano inyuma yanjye. Ubwo nimvuga ubuyobozi bwose, ubwo hera ku muyobozi mukuru wa Kaminuza, umuyobozi mukuru wungirije, ushinzwe amasomo, ushinzwe kugenda ukamanuka, ushinzwe amafaranga, ibiki byose nimo hano bimukiye. So ubu ngubu SFB harakomeza hitwe Kaminuza y'u Rwanda, ariko ari ishuri, ari college, ni amashuri nyine, ho harasigara ari amashuri gusa, ariko headquarter ibijyanye n'ubuyobozi byose, ibijyanye n'ubuyobozi muri rusange, ubuyobozi bwa Kaminuza nkuru y'u Rwanda bwose ubu uri kubarizwa muri iyi nyubako. Ba bantu baba mushaka ibintu by'amaburuse, ba bantu baba mushaka ibiki n'ibiki byose ni hano. None icyiza cyaho ni na hafi ya BRD, kuko murabizi ko BRD ari ibikurikirana mwese, murabizi ko BRD ari ibikurikirana. Ubu ni ukuvuga ngo ntabyo kongera gutega ngo uva ngo SFB ngo uza kuri BRD, no, ni hano Kankigali. Bakubwira kujya kuri BRD ni uguhita utambika hano hirya kuri Serena gatoya ugakomeza imbere ukabura hageze, cyangwa ari ukuva kuri BRD uhita uza hano, ni direct, ntabyo kwirirwa mutegatega. Murumva ko ni byiza cyane kubera ko icyicaro kigarutse mu mujyi
N'ubundi hano hari hasanzwe hari kaminuza y'u Rwanda, hari hasanzwe hitwa muri kaminuza y'u Rwanda kubera ko hari ishami ryigisha ubumenyi n'ikoranabuhanga cyangwa technology, ibijyanye na technology, yahoze yitwa KIST n'ubundi iracyahari, ni muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Ikitari gisanzwe ni inyubako nshyashya muri kubona n'ubuyobozi bwa kaminuza bwose kuba bwakoreramo hano. So rero nicyo kintu cyabaye, ni uguhindura, ni ukwimuka gusa, ni ukwimuka, ariko nyine murabizi ko muri kwa gutembera kwacu niho tugenda tubafasha no kumenya amakuru abagiye atandukanye abagezweho. Niyo mpamvu rero twavuze tuti reka tuhagere tubabwire, utazongera kuyoba uvuye mu ntara cyangwa uvuye hanze y'igihugu ushaka kujya kuri kaminuza y'u Rwanda ku cyicaro gikuru, ngo ugiye kuri SFB cyangwa ugiye Huye cyangwa ugiye Kimironko muri Kiyeno. Ni ukuvuga ngo ni ukuza hano Kigali, niho hari icyicaro gikuru cya kaminuza nkuru y'u Rwanda. Noneho hirya gatoya y'iyi nyubako Wilson araza kubereka izindi nyubako ziri hirya gatoya z'amahostel cyangwa ya macumbi y'abanyeshuri biga muri kaminuza. Ari amacumbi nayo tayari yamaze guturwamo, ubu abanyeshuri rwose basigaye bataha hano rwose muri ari amataje meza cyane. Wilson agiye nayo kubereka mu kanya, ni amahostel meza ari ku rwego ebana mpuzamahanga kabisa, nta hantu bihuriye na za zindi mwari mumenyereye. Nubwo nazo zari nziza, nazo ni nziza kabisa, ariko izi ngizi zurumva iyo kubera ko zikiri nshyashya n'ibikoresho birimo ko buri iyo bubatse inzu nshyashya ushyiramo ibintu bigezweho kuruta ibyari biri mu nzu wari usanganywe cyangwa inzu itari nshyashya. So niyo mpamvu rero nakubwira ko aya mahostel ari hano nayo ni meza pe, kandi ari ku rwego rushimishije, urwego international, na cyane ko murabizi ko kaminuza y'u Rwanda ntabwo yigamo abanyarwanda gusa, ahubwo isigaye yakira n'abanyamahanga bifuza kuza kwiga mu Rwanda. Harimo abanyamahanga benshi biga muri kaminuza z'u Rwanda, murabizi cyane murabizi ibyo murabizi. So niyo mpamvu rero ibikorwa remezo byayo, inyubako zayo, amashuri n'ibindi byose n'imyigishirize bigomba kuba biri ku rwego mpuzamahanga, kandi koko niko bimeze. Tumanuke tubereke n'amahostel mashyashya y'abanyeshuri bo muri kaminuza y'u Rwanda basigaye babamo hano Kigali. Ni Kigali kabisa, hano hafi mu mujyi rwose, ni na hafi y'Inyamirambo, ko kuva hano ujya mu Biryogo ni iminota ingahe se, ugisohoka igipangu ni iminota nk'itanu ugeze Inyamirambo. Urumva ko ni mu mujyi, kandi murabizi ko Nyamijosi nyine ni umurwa mukuru w'iki, bawita umurwa mukuru wa Kigali. So reka dutemberane hano muri kaminuza nkuru y'u Rwanda, ubundi tugende tureba uko bimeze, twereka abakunzi ba Today 250 tubatembereza. N'ubundi nibyo twiyemeje, ariko muri kwa kubatembereza kwacu nyine murabizi ko mugenda mumenyeramo n'amakuru agiye atandukanye. Igitekerezo cyawe, inyunganizi aho hasi birakenewe, like na share rwose ebana bikore. Nimba ari ubwa mbere utubonye nawe ntugende udakoze subscribe, ubundi tujye tugutembereza ahantu hagiye hatandukanye tukubwira amakuru. Na dutemberera ahantu hihariye, ahantu hafite umwihariko runaka, ahantu hafite ubudasa, ahantu hafite amateka agiye atandukanye, ahantu heza nyaburanga, yaba ushobora gusohokera cyangwa kujya kuruhukira n'ibindi bigiye bitandukanye. Nubwo buryo twe twitembereramo, ariko tugenda tunababwira n'amakuru y'uko ibintu bimeze. U Rwanda rw'uyu munsi, niyo mpamvu twitwa Today 250, u Rwanda rw'uyu munsi. Wilson twagiye kugira ngo muri kubibona neza cyane ko ari inyubako rwose iteye amabengeza, nziza, iri ku rwego rugezweho. Murabona ko no hejuru hari itente, bishoboke ko hari hejuru naho turahagera, bishoboke ko hashobora kuba habera nk'inama cyangwa bagasangira cocktail party runaka. Niyo mpamvu abasirimu basigaye bubaka amazu bagashyira hari amatente yo hejuru, ntimukagira ngo hari ikindi, nuko baba batekereza ko mu gihe habaye nka party, agapati koroheje cyangwa ari nka cocktail, umusangiro w'abakozi cyangwa abayobozi ba UR bashobora kujya hari hejuru kuri rooftop, ubundi bakaba ariho babikorera mu mwanya w'uko bajya gukodesha hoteli cyangwa ahandi. Ngira ngo muri kubibona neza cyane ko na parking nayo imeze fresh, naga parking kameze neza. Iyi ni parking y'abakozi
ni parikingi y'abakozi n'abayobozi bo muri UR. Hanyuma ku gice cyo hepfo yaho niho hari parikingi y'abashyitsi cyangwa abandi bantu baje gusaba serivisi muri UR. Wisesa nyongorera ngo n'abanyeshuri. Okay, n'abanyeshuri reka mbashyiremo. Ubwo n'abanyeshuri namwe mwajya muparika hano. Ariko se abanyeshuri buriya bagira amamodoka Wilson? Ariko birashoboka da, abanyeshuri baba biga nabo bafite ikofi. Wajya hasi muri comment ukatubwira ku makuru y'abamotari wari ufite, iyi nzu wumvaga izakorerwamo iki, wumvaga izakoreramo bande? Jya hasi utubwire amakuru y'abamotari kabisa abashimishije rimwe na rimwe, kuko nyine bigufasha kuruhuka no mu mutwe buriya umuntu ari kugutwara agenda gutera story birarura. So amakuru y'abamotari rero, jya hasi muri comment tubwire wumvaga iyi nzu izakoreramo ibiki, izakoreramo bande, wumvaga ari iyande, muri ya makuru nyine y'abamotari. Ariko mu by'ukuri ngira ngo bamaze kumenya ukuri ko ni kaminuza nkuru y'u Rwanda cyangwa UR cyangwa University of Rwanda. Ubu ngubu Chancellor, Vice Chancellor n'abandi bagiye batandukanye bagiye kujya baba bicariyemo hano, ariho bari gukurikiranira ibintu byose 5 kuri 5. N'ubundi ubusanzwe ku bantu batari babizi, ubu butaka bwa Kigali bwose bwari ubwa UR, ahubwo ni ubwa UR. Ku bantu batari bafite ayo makuru rwose, ubutaka bwa Kigali bwose bwari ubwa UR, kubera ko no mu gukodesha ya matente ya hano haruguru gatoya nayo buriya, keretse nimba ubu ngubu byarahindutse, ariko mu bihe byabanje byagusaba ko ujya kuvugana n'abantu bo muri UR. Urabona ko ni agasare gashobora kuberamo ibirori bidahambaye cyane, ibirori biringaniye, kwa kundi abayobozi baba bari gusangira n'abakozi, kwa kundi haba habaye umusangiro runaka nyuma y'akanama. So bishobora kubera ahangaha mu mwanya wo kugira ngo bajye gufata hoteli cyangwa hehe. Muri UR bishobora kuzajya bibera ahangaha rwose, ntabwo twibeshye cyane, twahabagereye. Ngira ngo muri kubibona nk'uko twabibabwiye, Wilson ari kugenda bibakurikiranira 5 kuri 5. Aya niyo hostel y'abanyeshuri ba kaminuza nkuru y'u Rwanda UR yuzuye hano Kigali. Ngaho mutubwire nimba atari hostel ya danje. Aho reba nawe abonye aya mazu mwari musanzwe muyabona muyanyuraho, abenshi bibaza wagwan hazakoreramo iki, bizagenda bite n'iki, ariko ubu ngubu tuvugana rwose abanyeshuri batangiye kuyabamo, abanyeshuri bayatuyemo. Ebana ibintu ni munange, ubuzima buraryoshye hano muri UR Kigali. Hano bimeze neza cyane, ngira ngo muri kubibona. Wiso ari kubibakurikiranira nawe abahabaye neza cyane. Urabona ko ari amazu meza, ni hostel meza kabisa, ajyanye n'icyerekezo, arimo ibikoresho bigezweho bigiye bitandukanye. Urabona ko ni hostel meza mu by'ukuri, ni amazu meza. Aya ni ay'abanyeshuri, nimugire ngo ni ibindi. Hari hirya aho twaberekaga mbere ni kuri headquarter, ni office. So ahangaha ni hostel cyangwa amacumbi y'abanyeshuri biga muri UR. Dukomeze gutya ko ni amazu ni menshi, ni manini kandi meza, ku buryo ubona ko hari itandukaniro rwose ryayo n'andi yarasanzwe amenyerewe. Ni hostel mu by'ukuri ameze neza, ajyanye n'icyerekezo, yubatse neza. Noneho akarusho gahari ni uko yubatse hafi ya Nyamibyose. Urabona ko ni hostel meza ajyanye, kuko akwiranye na kaminuza nkuru y'u Rwanda kabisa. Urabona ko ubu ndutemera koko ntazemera mw'abantu mwe. Ubu nimbabwira ngo Kigali iri kujya ku rundi rwego, ubu koko ntago tuba dufite ibimenyetso simusiga biba bibemeza. Ntimwa muri kubibona n'ibyo biremwa, ntimwa muri kubibona. Ntimwa muri kubibona. Ndetse tubabwira ko igihugu kiri kujya ku rundi rwego. Ni nk'ibi ngibi tuba tuvuga men, ni nk'ibi tuba tuvuga, ni nk'ibi tuba tubereka rwose. Ibi ngibi biba bishimishije, aba ari ikimenyetso rwose cy'uko igihugu kiba kiri mu iterambere. Ahangaha abanyamahanga, ntabwo bigamo abanyarwanda gusa, nawe babwiye
harimo abanyarwanda ariko n'abanyamahanga baba bavuye mu bihugu bigiye bitandukanye nabo baje gushaka ubumenyi mu Rwanda, nabo baba biga muri kaminuza y'u Rwanda, usanga nabo harimo ababa muri aya mahostel. So urumva rero ko ni byiza cyane, ni ibyo kwishimira, kandi kudos kuri UR n'abayobozi bayo bose kuri iki gikorwa remezo cyiza cyane baba bakoze. Ngira ngo murabona ko rwose ni amahostel cyangwa ni inyubako zijyanye n'icyerekezo zikwiranye na kaminuza nkuru nka kaminuza y'u Rwanda.